SDTD TV mu bafana tuvugana n'abafana mbere y'umukino na nyuma y'umukino aha turi ni Pele Stadium murabibona amaze kubera umukino wahuzaga ikipe ya Gasogi United na Rayon Sport Rayon Sport ikamaze gutsinda ikipe ya Gasogi ibitego bibiri kuri kimwe muramubona Malaika imbere ya kamera sa SDTD TV murabona arishimye arizihiwe Malaika niki kigushimishije tubwira niki kigushimishije kuri inshuro ya ukiri kishimishije no kwa Rayon Sport yange Yego Gasogi United ni ikipe ifite president uje ukunda kubatera pressure umwaka washize mwaramutsinze n'ubu muramutsinze n'ubu yebutumwa wa muha ngumufana Niki gitumye mubona amanota 3 kuri inshuro Turakaza dufite abakinnyi bakomeye dufite squad z'ikintu byose ndi kukubwira ngo n'izindi kipe zose zijye ziribenge Iyi ni inshuro ya mbere ya championnat muhuye na Gasogi ikipe mvuga ikomeye ko yagitsindira amakipe akomeye n'ubu mutsinze amamubonye amanota 3 birabahize imbaraga muri championnat tujye gukomeza birimo kugira ngo dufite abataka bakomeye Gasogi Naba takifite nima bavuga ngo kipe lireisha kane FPL dinini gaturika inzoga ni skoro cyangwa cyo kintu dufite gutera nkunga mu kubita skoro yego n'ukuvuga ngo rero twaba turi gukubita dushwanyaguza na champion yacu uzana bibutse babwire ngo umusaza Kagame Paul yatuguriye imodoka bayirya ba PS panaria yego yanyanya ni nyanga ravuga ngo banyanyanza namwe ba Rayon Sport murahoneza ikipe Rayon Sport ni ikipe yitegwe gusohoka mu mikino mu mahanga CAF Confederations Cup muzahura n'ikipe izavamo hagati ya Kakamega Homeboys ndetse na Al Hilal Bengasi muri Libya ese urabona ikipe ni ikipe yageze mu matsinda muri 2018 2017 uyu mwaka urabona none izagera he hashoboka aka no kuvuga ngo turatwara igikombe cy'amahoro dutwara cy'a championnat yo mu matsinda dutwara n'icya Super Cup twebwe turi tayari muri tayari kuzagera kure mu matsinda hashoboka Murabona uyu ni Malaika nyuma y'uko umukino urangiye murabona abayuzuye imyuka cyane n'abafana bagiye batandukanye bagiye bishimira intsinzi murabona Malaika aratubwiye ati twese turashaka kugera kure ndagira ngo mubaze ejo hazaba umukino w'ikipe ya APR FC izakina n'ikipe ya yo muri Somalia bazakina hano ese kuri umufana ukaba uri umunyarwanda muri rusange nyuma y'uko ikipe ya APR FC izakina ikaba yasohokeye igihugu ntabwo uzayifana Ego. President wa Jean Fideli no mu president mwakiryaho mutabishaka cyajyaho mutabyumva ariko mu byukuri aza gukora aza kugerageza arababwira ati jewe ngiye kuza ikipe ya Rosport nyikore igishoboka ndakubwiza ukuri ikipe ya nani u president wa Gasogi nani president wa Rosport uramufata ute wowe magambo make kenisi yabaye umufana abo muyobozi aba numutoza biriya nago tubishima yabaye n'umunyamakuru kandi acyari n'umunyamakuru yego yewe no bahari ya sport yange itazi Jean Fideli capitaine uramuvuga hiki itazi yubahwe yego umutumwa Jean Fideli arashaka kurangiza manda ye akegura muzamwongeza kontra cyangwa muzamureka ndabyibuka ubwo twari turi Remigo Hotel bagiye gutora ugihe bari mu nzu wa cyuho umu president wa Rayon Sport yaraje mwumvise ko ari retired yari tayarinze avuga ati umusirikare aje kutuyobora bamwe nimwabyumvise bamwe mu bahuriga nimwagiye bumwiyumvamo ese kuri inshuro muramwiyumvamo kubitewe bitewe n'ibyabagezeho Irangiye barimo barataha baragira bati ubutumwa bwa Jean Fideli president wa Rayon Sport bamubwira ko bamwishimiye ndetse bavuga ko bazongera bakanamutora murabona Malaika ni we ubaha
bahagarariye bamwe mu bafana bagiye bakomeye n'ibyishimo bikomeye cyane ubutumwa ku bafana ba Rayon Sports by'umwihariko ubutumwa ku bafana ba Rayon Sports bakurikira Rayon Sports bayubahe bayikurikire haba mu myitozo mu nzove haba kuri match basabaze ikipe ni Rayon baze dushwanya kuzaducanga irange nitwebwe ubutumwa kuri Kanisa ubutumwa kuri Kanisa dusoza ibibazo bibiri dusoza tugiye gusoza ibibazo bibiri dusoza mutubwire umunsi ibibazo bibiri dusoza tugiye gusoza Malaika ibibazo bibiri nyuma yuko ikipe ya Rayon Sports itsinze ukaba utanze ubutumwa butandukanye niki busabira abayobozi ba Rayon Sports by'umwihariko buhagarariwe na Jean Fideri bakomerezaho nacyo tubashinza bubahwe respecti ubutumwa ku bakinnyi ndetse n'abatoza staff technique barishimye cyane rwose bimwe bitavugwa gabo murababona abana bafana ba Rayon Sports barishimye cyane nyuma yo kubona amanota atatu nyuma yuko batwaye ikipe ya PRC Super Coupe igikombe cy'amahoro cya Super Coupe kiruta ibindi bikombe bakaba bagitwaye kuri inshuro barimo baratanga ubutumwa bavuga bati shampiyona sezo 2022-2023 bariteguye kandi biteguye kuzatwara ibikombe byose bikirirwa hano mu Rwanda nka Dayitube TV mu bafana tuba twahageze nyuma y'umukino tukabasaba nyuma y'umukino murabona ibyishimo ni byose Pereste Club nka Dayitube TV mu banyamafana tuzatwa gukina amakuru asajya agezweho byose bimeze bite match rero Rayon Sports na Gasogi na Gidi nuko birangiye Rwanda National Premier League hano Pereste Club wari umukino ubanza utangira shampiyona reka nangire mbashimira kandi mbifurize ishya n'inyungu mu byo murimo byose reka kandi mbifurize intsinzi ndetse babwiye ngo ingome intsinzi muyikomeze cyane hejuru cyane izo ni indimi pasike zitandukanye z'ibyishimo nyuma y'uko batwaye amanota atatu ikipe cya Gasogi United nyuma y'aho Kanisi yatangaje amagambo atari meza ariko baravuga ati twe twaje tuje reka mbashimire rero yari Dayitube TV mu bafana nyuma y'umukino tubifurize n'ihirwe ubutumwa bwa nyuma dusoza ni ukuvuga ngo tugomba gutwara shampiyona n'icy'amahoro na Super Coupe twaratwaye ubwo ubutumwa bwa nyuma kuri Malaika umufana w'umuhuri gukomeye cyane murababona abo murababona abo ni abafana batandukanye akaririmba rwose akaririmba twumve ibyo ari byo bahagarare hamwe kabisa umuziki mu buryo reka mbashimire kandi mbifurize cyane ihirwe mu byo mukora byose yari Dayitube mu bafana murakoze cyaho muramubona
marayika muramubona ha ani day today tv mwafana turagerageza nyuma y'umukino tukajya mu bafana tukabaganiriza tukabaza ko biyumva nyuma y'insinzi tukabona ibyishimo byabo murabona ko bafite ibyishimo bitandukanye day today mwafana rero reka dusoze tubashimira kandi tubifuriza isha nihirwe mu byo mukora byose insinzi hejuru cyane yes day today mwafana nyuma y'umukino na mbere y'umukino urangiye muramubona uyu yatubwiraga ko bari uza gutsinda ikipe ya gasogi none birabaye itsinzwe ibitego bibiri kuri kimwe n'umukino utangira shampiyona jurune ya mbere Rwanda National Premier League nicyo watangariza abakurikiye Day Today TV ko Day Today mu bafana ukababwira insinzi ivuye nagira ngo ngiye ubutumwa insinzi zo zavuye bahamwe iri ya jacket ya shaka aza yijyanira urumva kuko we nta bushobozi yagira bwo kuyigura urumva yego we nta bushobozi yagira bwo kuyigura yego ariko tuyimuhayemo impano yego kuko n'umukene ntacyo mukaba murayimuhaye yes nyuma yuko eh Insinzi urumva uyituye nde ku giti cyawe ya Rayon Sport ku giti cyanjye njyewe nyituye gene twa mama Rayo guturukano dialogue Nyamirambo yego Urakoze. Urakoze cyane. Nguwo umufana wa Rayon Sport yanze gufana Gasogi United afana Rayon twaganiriye kuri mbere y'umukino atubwira ko ari buze gutwara aya manota. None arayatwaye niki wabwira abafana ba Gasogi United niki nubuye butumwa watanga nyuma yuko utwaye igikombe nyuma yuko utwaye amanota 3 ya champion. Gende chimaze tatu gutuka gasoki. Eh. Sina kumbiye kan. Nakubira ngo wowe Kenis. Eh. Sina agufana. Nako biba. Ya fane zero ginyanza. Ikundura cyabare. Yewe. Kenis na azamufana. Nubundi yaguze na ura musadi fite myaka 40 ndashobora no kwiruka. Nuba kaga penalty na kato musengere. Kugira ngo mu gitondo abone byavuga. Ubutaravuga ngo tutamwibye se twamwibye. Ahubwa magambo. Gutwara igikombe cya Super Cup umutwaye mukeba. Mwarangiza mukamutwaye n'amanota 3 yambuye gasogi nyuma yuko president wayo yabateye pressure cyangwa se akababwira amagambo atari meza bamwe ntana bashimishe n'ubuye butumwa wagenera umuntu bita Kenisi ndamubwiye ariko kubyina mbere y'umuziki yakote ubwo buce bari yavuze nakambura bujugunye muri stade tububone tububone aha ngaha buri gihe turabashimiye cyane